gutungwa gutungwa na bene wacu ubwo nensigaye ntungwa nayo maraso nyine bara na bakuragamo ibyo byenda kugira ngo nyine ayo maraso yavuye muri ibyo byenda ngiye bakanwesha nk'imbwa kuko baramfashe bashyira ku muhanda barambwira ngo nindebe kwirebero ngo akabatutsi kashobotse nkotanyiza bagaza bazengereje hanyuma bakaza bakankubita tubisha abantu bose barabihakanye nkajya numva ntawe ubyemera bikambabaza umutima none nkajya nibaza ese ko abantu bacu bapfuye bishwe n'abandi wahura n'umuntu akubwira ngo ngewe nda ngo nari indwaye ndakakubwira ngo ngewe ibyo byabaye ngo ndi hehe doki ntawemera icyabaye ibyo bikakuzonga sha byaranzonze gacaca by the way twe zatugize ingaruka nazo yihariye ingaruka mbi mbi kubera ko baratwomonganishije turomongana tuvaho tuvuka tujya gutura i Rwamagana badutera amabuye ku nzu baduha amataracte kuzageza igihe batangiye kujya bituma bakazaga kubita ku rugi amazirantoki donc bacyumve sirita barescape hari igihe tujya dukora imiryango dushaka cyangwa tugashakwa dutekereza kubaka urugo dushaka bya bindi twabuze umukobwa agashaka se kandi uriya ni umugabo siso nyine nanjye nashatse nshaka musaza wanjye kandi nari musaza wanjye ari umugabo urumva ibyo ni ibikomere ibyo nabyo ni ibikomere mu by'ukuri no kubera ko twabaniye icyo namubonagamo ntago ubwenge ntibwigeze bureba ibindi na kimwe kumbe nta nubwo ari umwana mwiza nge namonaga nkagira ngo azaba ari umwana mwiza nka musaza wanjye afite isura musaza wanjye donc urumva na ni igikomere nashakiye mu gikomere abakurikiye Enjoy Africa TV turabasuhuza tunabaha ikaze mu kiganiro cyitwa Inkuru Mpamo mu Nkuru Mpamo uyu munsi imbere yanyu murahabona umutumirwa mukanya aratangira kutwibwira ariko nkuko bisanzwe dutangira dushimira abanyamuryango ba Enjoy Africa TV tumaze kwaguka tugeze mu 18,000 birenga paka tugeze kuri miliyoni n'ibindi ni mwebwe rero muzabidufashamo hanyuma ndasuza umuntu wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda n'abaturanyi b'abarundi n'abakongomani ya hanyuma utumva ururimi rw'ikinyarwanda nawe hari ikoranabuhanga ritandukanye ushaka gukoresha ukarwumva ngo nawe niba utwumvise turagusuhuje tuguhaye ikaze murakoze cyane umeze neza ya tumeze neza ni amahoro imana ishimwe njye nitwa Gasigwa Leopold mwene Sebukayire njye nitwa Babyonorine mwene Bangambiki Bernard bakundaga kwita Giti cy'umuvumo yari yarashakanye nande yarashakanye na Niyonsenga Cecile ari nawe mama wawe ababyeyi turabasuhuje mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho baba bari hose yego ya unoriye amakuru yose tumeze neza nta mahoro n'ukuri nta byacitse ariko hari ibikomeye byiza kurushaho ibikomeye byiza nk'ibintu wungutse umunsi wagenze neza aha umunsi wagenze neza kuba umuntu ariho ni byiza yego kandi n'ibiba byabaye niba twavuga ngo bitabaye byiza nabyo tubikuramo amasomo meza bikagaruka bikaba byiza aho niho rero ibintu byose bibera byiza iyo mucyo wakimenye ibintu byose biba byiza ya honori umuntu utakuzi wamwibwira kuri urinde mu buryo bw'amateka kwivuga se kwivuga ubanza bitoro ariko nitwa Nuri Nobye nk'uko nababwiye unzi cyane unzi kera anzi ku izina rya Mimi
nkaba naravukiye mu karere ka Kamonyi cyahoze ari komine Runda. Yego. Ubu ni mu karere ka Kamonyi. Nkaba naravutse mu muryango mugari, umuryango w'abana benshi 12. Nkaba nkurikirwa n'umuto. Ubanziriza bucura. Umuryango wari wiyubatse by'abarundi ita kuba wari umuryango wifashije, reka tubivuge gutyo, wari umuryango wifashije. Iyo nivuga nkunda kuvuga ibyo bihe kuko nibyo bihe numva bijya bigaruka mu buzima bwanjye. Wari umuryango usabana cyane, umuryango uhora naba nabyita uhora mu birori. Umuryango mu rugo wagira ngo ni maison de passage, hahoraga urujya n'uruza rw'abantu. Ibyo rero mu bwana nkabona narabikundaga cyane kuko nuraga mbona abantu benshi mu rugo, nkajya mbona ari byiza. Dufite ibyiciro nka bitatu byo kurya, hari batwebwe bato bakicara hasi ku musambi, abisumbuye bakicara muri salo, abisumbuye bakicara muri saramanje. Uko rero umuntu yagendaga akura niko yagendaga yimura. Nuko nguko wari umuryango uryoshye, umuryango wahingaga cyane urutoki, tugahorana umutobe, tugahorana inzoga z'urwagwa, of course dufite n'inka tukabona n'amata. Ni ndumva barongo uwo ni we ngewe do numva ari niyo atmosferi nabayemo, niyo nibwo buzima nabayemo bumeze gutyo. Bumeze gutyo ubuzima, abajene bahoraga baceza indirimbo nyinshi zitandukanye gutyo. Urakoze kutwibwira. Nubwo gihe dusanzwe tuziranye, nanjye ntabwo nari nzi ko uvuka mu bana 12. Turaza kubigeraho ibirambuye kurushaho. Honore, tugiye kuvuga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko nari nabikubwiye, ubuhamya bwawe kuri Jenoside. Honore, ni ryari watangiye kubona ko mu Rwanda hazaba Jenoside? Ivangura ku Batutsi watangiye kubibona ryari? Ese buriya ni ryari? Buriya rero ubanza ni igihe hajyaga haba ibintu by'imyigaragambyo y'amashyaka. Ariko mvuze ngo nari nzi ko ari Jenoside naba mbeshye, ntabyo nzi niba yari kuba, ntabwo natekereza ko ari Jenoside. Gusa ibyo bihe ndabyibuka nyine nkajya mbona ko atari ibintu byiza. Urumva twe dutuye iwacu ni ku Ruyenzi, twe duturiye Kigali cyane, ku buryo imyigaragambyo myinshi nahoraga nyumva. Nk'93 noneho hari umugabo wabaga ku giti cy'inyoni witwaga Setiba, twebwe twamwumvaga cyane ibikorwa bya Setiba cyane ko ngo yabaga niba ku giti cy'inyoni niba yaratuye simbizi, ariko n'agace ka Nzovi hariya hari sikoro ubungubu, habaga uwavukanaga na mama ari na Marene wanjye. Ego, ari na Marene. Noneho abo abana be bahunga kare bakajya baba bari mu rugo, numva bahoraga bari muri ibyo ngo Setiba, noneho nkabona mu rugo niho bari hamwe bamwe na bamwe dayeri bapfuye, ni naho bari twari tukiri kumwe mu rugo. Ibyo rero nabonaga ko nyine hari ibintu by'icyuka kibi, ariko Jenoside ntabwo umuntu yari azi icyo ari cyo. Icyo gihe se hari ibintu wabonaga byirase imyigaragambyo, wabonaga yibasira Abatutsi? Yego, ubwo ikijya kibinyereka ni iyo famiye, kubera ko nyine barazaga bakavuga ati niyo turi mu rugo, burana ba mama aho bari ntibari burare mu rugo, bari burare mu bihuru, Seti bari gushaka Abatutsi. Ukajya wumva Seti ba nyine ni intera hamwe, kuko ayo matwi yacu yarazumvaga cyane, ukumva nyine ko hari itotezwa ry'Abatutsi. Ariko ukaba utazi ngo bizagarukira he, bizagenda gute. 93 ufite imyaka ingahe? Ubwo ni 8-9. Wigaga mu wa kabiri primaire? Oya, natangiye ngiye mfite imyaka 5. Wigaga mu wa gatatu.
ivangura ryamo ryo kuhagurutsa abahutu abatutsi wari bonesheje amaso yego harakantu kigeze kaba ibyo ndabizi bavuga ngo abahutu ni bahaguruke n'abatutsi ni bahaguruke noneho baravanga abahutu ni bahaguruke haguruka abana benshi cyane noneho bavuga ngo abatutsi ni bahaguruke banza twari nka batatu niba mbyibuka neza nge n'undi mwana wo kwa mwarimu Makire na twabaga turabo twarengaga batatu mu ishuri noneho iyo uri umwana rero butazi ibintu biri kuba urumva ibintu by'abahutu n'abatutsi sinarinzi byari byo ariko mbere yo kugira ngo avuge ngo bahaguruke baradutumaga ngo muzabazi wanyu abwoko bwanyu noneho njya kubaza mu rugo noneho ngiye kubaza mu rugo ko bazi umwarimu unyigisha ko baziranye no mu rugo nge barambwira ngo uzababwire ko yitwa uzababwire ko uri umutwakazi nge ubuhutu ubututsi ubutwa byose ntabyonzi nuko ngenda ndi proud ndi nta kibazo nk'undi nk'umwana wese utazi iyo biva n'iyo bijya noneho baravuga ngo abatu ntibagurukire mbona hagurutse baravuga ngo abatutsi ntibagurukire haguruka uwo mwana noneho mwarimu aranyihorera kumva yaranze ariko anyihore nk'umuntu muri innocence y'umwana nyine ndavuga inte mwibagiwe n'abatwa ndavuga mwibagiwe n'abatwa abanyeshuri bandi babaga bazi ubwenge ngira ngo bagaseka nge ntabwo nzi kuba umutwa bisobanuye iki baraseka ati he atabatwa ntindahari abanyeshuri baraseka noneho nge nta n'ikibazo cyo kwibaza kuki navuze ngo ndi umutwa bakanseka njya mu rugo mbibaza kubera iki ngewe navuze ngo ndi umutwe bakanzeka bakambaza none se mwari bangaye nari njye njyenyine ngubwo babonaga ari ukuri wenyine ujya ubihorera numva ntacyo mbiziho nyuma buhoro buhoro nibwo natangiye kugenda noneho barambwira ati utaha ujye uhaguruka mu batutsi ubwo urumva na byose nabaga mbifite mu bwonko ariko ntasobanukirwa umubyeyi wawe ninde wakubwiye se kuri umutwakazi sinanibuka ariko niba hari ukuntu mu rugo hahoraga bafandimwe banjye hahora abantu benshi ku buryo umuntu yinjiraga avuga inkuru byagenze gutya ku ishuri bakakubaza niba ko ari nk'ikiganiro cyabereye mu rugo bavuga ngo uzabwire mwarimu kuri umutwakazi wowe genda ndi umutwakazi nta batwakazi niganaga yari njye gusa Jenoside yakorewe Abatutsi igihe kuri Enjoy ya Africa TV tuyita umuvuduko wa Jenoside kuko n'ubundi yari isanzweho Jenoside yakorewe Abatutsi yo muri 1994 ku itariki 7 umubyeyi w'Abahutu amaze guhanuka byagenze bite Jenoside rero nge yatangiye ndi i Kigali nari naje muri famille donc muri vacances muri famille noneho mbere yayo gato nari Remera kwa mukuru wanjye nyine yari yarashatse ari wari noneho ngira ngo hari undi mukuru wanjye wari wimutse ahantu yabaga yimukiye ahandi noneho uwo mukuru wanjye mukuru arambwira nitujye kumuraza donc umuntu wimutse nyine noneho mviremera njya mu mujyi kuko hariya hafi ya Gloria mu bikari by'ayo madoka ariho yakoraga muri uwo maduka noneho afata inzu nko mu gikari noneho njyayo mu byandi magambo Jenoside yasanze mu mujyi rwagati hariya noneho bitangira umuntu atumva ibyo ari byo njya nibuka ikindi kintu yuko nagiraga malaria ya sinezite zikamerera nabi ukuntu noneho biza kuza ari nka sinezite ariko noneho nanirwa gumekemera nk'umusonga noneho ndyamye ngo ndavuga igihe byatangira ukuntu mbyibuka ndyamye nyine umusonga umbabaza mukuru wanjye aravuga atejo ni ukujya kwa muganga none hariko bari masamoya n'igice sanga haza umugabo mu rupangu yari mwene wacu ukuntu hanyuma aravuga aramubwira ati mimi yarwaye ati hubwo ndumva wahitamo wamujyana kwa muganga ubu noneho kumba uwo mugabo aravuye hanze yamenye ibyabaye
yamenye ngo ko indege Habyarimana yahanutse aza yihuta noneho nyina aradusuhuza arangije aravuga ngo mubyihorere ariko ntiyasobanura njya mbyibuka nka gutyo ngo mubyihorere ariko ntiyasobanura neza nuko noneho ubwo ngubwo tugumaho noneho bibaye nka sanga amasasa aravuga menshi cyane noneho twebwe bari baturiye Kigali nubundi amasaswe twaramenyereye kuko babaga bavuga ngo imyigaragambyo yabaye abantu bakaraza amasasa noneho nubundi amasasa arashe mukubanje aravuga ngo ejo nzirirwa ndyamye buri harabe imyigaragambyo imyigaragambyo yagera mu gitondo kumbe kari kabaye mu gitondo nka saa 11 ubwo amasasi ijoro ryose yari yavuga ntitwamenye ibyari byo nta wumvi donke ntago twakugiraga intuzo kumva radio aha ariko ntawe twumvise ahubwo saa 11 niyo abaga ari isaha akunda kumviraho radio mukuru wanjye afunguye radio yumva za ndirimbo za music classique zivuga z'abapfu aravuga ati se habajya kanyumva itangazo ngo Habyarimana bakavuga n'abandi bantu bamaze gupfa noneho aravuga ati katubayeho noneho ngewe mu mandi makuru nari mfite mu bwonko ntandisobanukiwe neza nari nzi ko hari ibyitso byigeze gufu noneho mpita ndamubwira noneho nitwambara inkweto zifunze uriya baratujyana mu byitso noneho tujye tubasha kunywa igikoma kubera ko narumvise amakuru yuko bafungiye hari na bene wacu bafungiye ahantu muri stade nyine regionale noneho ngo ufite inkweto zifunze akaba ari we ubasha ngo kubona igikoma ngo babasukiragamo njye urumva nibyo nabyise binza mu mutwe saa 11 nibwo rero igitero cyaje nka saa 11 n'igice kitugeraho aho twari turi za mu gitondo cy'abasirikare basirikare benshi cyane bambaye amasasu bwa mbere mbibonye marigere n'utwumvaga imyigaragambyo ko ntarabona abantu bameze gutyo bambaye amasasu gutya imbunda hirya no hino bameze ukuntu benshi hanyuma n'ibipangu bikurikiyeho no muri Hotel Gloria donc muri ako gace byari ibintu biteye ubwoba noneho batangira nyine kudukuramo abantu batangira nyine kudukubita noneho njyewe nakubwiye ko narwaye umusonga nagomba kujyuka njya kwa muganga noneho badutondesheje umurongo batangiye kudukubita umusirikare afata imbunda ayinkubita mu rubavu amuse bavuga ngo numva nkubabaye ariko nagize ngo n'umusonga uhitukira kabigaseko nta keza uko nyine batangira gukuru ndibuka ko bakubise mukuru wanjye cyane bakamubwira ngo watwe ngo kumuka twicira umubyeyi nuko nyine kubera gucanganyikirwa ahita aravuga ngo mutabare ntago tuzongera kumwica akubwa abagabo n'abaki no mu bipangu by'imbere barabatwara babiciragaho jise ari kuri Hotel Gloria hari harunze abantu anyway muri make dutangira kubaho gutyo ndi Kigali hanyuma muri ntuze kumbaza amatariki n'amezi ko sinabyibuka ngira ngo no kuba umuntu no kuba wabukuze biragora abantu benshi barabyibagiwe sinabyibuka hanyuma nuko nzi ko hageze hagati muri genocide hagati ariko hakiri nko mu kwa kane wenda hari kuko byari muri ibyo bihe hanyuma turagira tuguma twe twagumye muri aho ngaho nyine hakajya haza ikaza intera hamwe zigakubita abantu zikagenda urumva twe dutuye hari hafi ya Gloria hejuru gatarimo ari uzamutsa ruguru ni kihari ya Saint-Michel no kuri no muri ntuza mbese akara gace nyine kabayobozi na presidence na radio na kiminoloji harya herya wenda sinyibuka ariko nka radio ni na presidence aho ngaho noneho urumva twebwe akenshi hacaga abajepi nibo babaga bakontura muri ako gace turahaba nyine bakaza noneho twari twaraka group ubwo twe dusike turi abantu bakeya baba muri urwo rupangu umva abandi barabishe noneho bakabazi ko ngo hantu haba nyine abantu nka batandatu bazi ko bazabica igihe bazashakira ngira ngo bakajya baza kurako duhari tutarapfa bakagenda
hanyuma njya nibuka nda kandi ka ntari umusirikare wazaga avuga iki kiga cyangwa ikigoyi ntago njya mbasha kubitandukanya neza yazanye na gahita avuga ngo batutsi kazi nyina ati ntibarabica bakababwira bati dutegereje ko bazatwica akavuga ngo reka ngo tubanze tujye kwica ngo abantu bandi ngo tubasase neza ngo mwebwe tuzabinyuguza umunsi mbese ibintu nk'ibyo byageze hagati ntibukame amatariki nyine haza kuza intera hamwe nyinshi zidusangaho twari turi noneho hakaba harimo umupolisi wari uziranye wari uturanye na mukurange wundi wari utuye Nyamirambo uwo mupolisi ahita amenyana n'uwo mukuru wanjye kuko nawe Nyamirambo yarahabaye kwa mukuru baba bageze mu rupango aramubwira ati ko muri aho ndati meze nabi nibiki hanjye amubwira ati nkwisabire service base wamfatiye mimi ukamunjyanira nyakabanda noneho ngiye nkaguma ngiye niko mbona ubuzima bukomeje kuba bubi ati wenda hariho hari icyakoreka aho rero ubwo ngeze kunavuye mva mu mujyi ngiye Nyamirambo nyakabanda hari hafi ya Green murako gace neza hafi ya Green Corner ngiye hafi ya Green Corner muri kara gace mpasanga mukuru wanjye barantwara mu kimodoka njya nkibuka nyine cyarimo interamwe nyinshi n'uwo mupolisi bari bahazi nuko baratugeza bakubita icyugi ubwo ndinjira ariko ubwo mu muramu wanjye akaba yarakoraga muri BNL nyine yirirwa abasenyera ngo amasheke ibintu nk'ibyo byari bikiri bimeze uko nyine noneho buranyakabanda aho hari intera hamwe bahitaga Mitera yitwaga Faranswa nyine bakamwita Mitera yaje gupfa mu minsi ishize muri aguye muri gereza ngira ngo noneho Mitera yari yaratanze order yuko hari abatutsi bahapfuye rugikubita ariko ageze arabihagarika aravuga ngo abatutsi batarapfa muri aka gace babihorere intera muze ziza kwica kure donc ntibyo babihorere nuko ariko nyine ntibyaburaga ko bazi ubwo naje rero kugera Nyamirambo aho nyakabanda kwa mukuru wanjye abakubita icyugi hari intera mwitwa Sadi ntabwo ibyo zina ryibagirwa akubita icyugi portaye n'ikirenge bahita bashigira ubwoba ubwo bahita baza yitwaje amafaranga mbese byabaga ari ubuzima bumeze gutyo nuko babonana ngewe ngaho ngo mukango ngaka ngo tubazaniye akana kanya njyayo rero ngezeyo rero nibwo natangiye gura n'ubuzima bukomeye kuko nagezeho biba bibi cyane noneho mba mu ngunguru noneho ubwo kwa mukuru wanjye nk'uko mu gikari bagafata ingunguru ngasutama bakayinterekaho nibamo ni bwari ubuzima nkajya mba mu ngunguru naruha gato nkavamo nari ku gitero kikaba kiraje tuba muri ubwo buzima rimwe baza gutwara mukuru wanjye kumwicira rya byibuka ko icyo gihe nari navuye mu ngunguru ariko mpita nijukira munsi y'igitanda ariko baba bamuguye gitumo baramushoreye ahetse umwana bamujyanye muri mo Kigali ngiye nyine ubwo numva ko byarangiye ariko ageze mo Kigali donc ntiyaje gupfa ubwo nane ubundi buhamya bwe ku gitike nuko ngiye mbaye aho niho hantu nabonye mo Kigali ni mu kigo cya gisirikare uya muri iriya shyamba urariya shyamba niba hari n'ikigo numva njye ntabyibuka ariko njye amakuru nzi yashyamba ko nari nanjye bahinganye n'inshuro nyinshi burya habarimo ibyobo byinshi cyane harimo ibyobo byinshi cyane njya mbona ko nyine nta nubwo ubu nakwibuka ngo mvuge ngo cyarahana hano na hano ariko icyo nzi cyo harimo ibyobo byinshi cyane birashoboka ko harimo n'abantu bya nyine batataburuwe ngo bashyingurwe mu cyubahiro nkurikije kubera ko njyewe nabonyemo ibyobo byinshi kandi si byajugunywagamo abantu kandi sinigeze numva amakuru niba mu Kigali baracukuye abantu gusa nanjye ntiwambwira ngo ni hano ariko niriya shyamba muri rusange noneho ngenda hamba muri ubwo buzima bigezeho biba bibi ngira ngo n'amafaranga arabashirana
birirwaga batanga amasheke batanga amafaranga noneho navuga batu tugiye gutatana ubwo byambigeze mu kwa gatano ndagushira sinibuka genocide aririmbanije noneho ko tugiye kubigenza wa nababwiye ko navuye mu mugi n'imodoka ntarimwe n'imu mupolisi noneho mu polisi yaratuye muri byo bice none haraza sinzi ubwo ko baramubwira bati tubigenze gute tugiye twese gutatana wadufashije ukareba umuhutu uwo muri ibi bice akaduhishira mimi noneho umugore mukuru wanjye ati nange ngiye kureba niba nashobora kugera Saint Famille cyangwa Saint Paul cyangwa ubwo bese nyine batatane ubwo abana babiri bakuru bo bari baragiye rugikubita bajya butare umuntu w'inshuti yabo yarabajyananye nabe bajya mu cyaro bajya butare kwihishaye ubwo yarafite ucutse anatwite ubwo arantwara rero uwo muviane uwo mupolisi anjyana mu rugo rw'intera hamwe ahantu bita muri Karabaye habaga intera hari Karabaye nyine anjyana yo hari niko hitwaga ngenzi ko yitwaga muri Karabaye noneho ngiye banjyana mu rugo rw'umuntu nyine wabo bantu b'abahutu haga umukecuru nyine twamwitaga bibi yahoraga sekuranga imiti bibi noneho abahungu bose ari intera hamwe nyine noneho na mukobwa we nawe yaraje kuhabangira ngo n'umukwe we ndari intera hamwe ntago mbizi ariko abahungu be bo ndabizi noneho ngengezeyo nyine ubwo uwo Vianna arabwira ati mu mpishiro uyu mwana rwose ntago twabanye nabi ninzajya turi mu kazi nkagira icyo mbona mu mugi nzajya mbazanira ubwo nyine bagirana amasezerano ariko bari abantu babi cyane bari abagome noneho njyewe baramfata bakibaza ukuntu bagiye kubika ku kantu ntibibagwe neza noneho bahita bashyira mu kazu k'imbwa bafite akazu mu gikari bashyiramo uwo mukecuru arazana urusyo arungerekaho doke urusyo noneho urumva nabaga nubitsinda mu kazu k'imbwa n'urusyo rundi kubitugu hejuru gutya noneho ariko ibyo byose bakabikora baba bazi ko ngira ngo uwo muviya nazaza ntibakankurayo ariko nanjye nabonaga ntawo kurira mfite nyine ngatuza niberaho muri ubwo buzima baranzengereza noneho bafite igiteramwe cyari kiri serious ukuntu ariko kigira n'igisirimu noneho kikajya kijya kwica gifitetse igikapu noneho icyo gikapu yabaga atwayemo imyenda ari bujyane kwica yamara kwica agahindura agahora ari smart agahora ahetse icyo gikapu ari smart noneho urumva yaratahaga akaza avuga amakuru y'ibyabaye hari nk'ibintu njya nibuka bavuga ngo rebero kuko baramfashe bashyira ku muhanda barambwira ngo nindebe kwirebero ngo akabatutsi kashobotse ngo n'inkotanye nibaze zafashe ngo bazi hatwikiye ibintu nk'ibyo njya nibuka nyine kambwira ngo inkotanye bizene wanyu ngo twazimaze ngo dore ngo twazitwitse okay nuko none ubwo ngiye nkaba muri n'umugoroba akaza yaza nari mfite kire nyine inkoni ngomba gukubitwa kubera ko inkotanyi zabazengereje donara ngo narabyishyuraga inkotanyi zabazengereje hanyuma bakaza bakankubita nahe nanjye zo ndabimenyera nkumva nyine ko buri mugora ngomba gukubitwa ngasubira mu kazu k'imbwa bakangerekaho urusyo noneho bageze aho irata ariko nta nubwo hano ntabwo twe tuzatukugabura ahubwo twamenye uko uzabigenza ugiye kujya utungwa na bene wanyu noneho gutungwa na bene wacu ntabwo nari kumenya ibyo ari byo ariko aza kubinkorera nza gutungwa mugani na bene wacu noneho uzi ukuntu yabigenzaga yavaga kwica na cya gikapu cye kirimo ibyenda avanye kwica ibyuzuye amaraso bimeze gute mbese ibyenda bibi bagahita bankura mu kazu k'imbwa munsi y'urusyo nkaza muri saro bagatereka bakazana ibase amazi make bagashyira aha
noneho bakashyiramo amazi bakabijandika ibyo byenda bakambwira ngo mese ngaca bugufi kandi nta nubwo no kumesa nubaza ntari mbizi nka jabo ajaba ibyo byenda agashyira banyine noneho ko gutungwa na bene wacu ubwo nensigaye ntungwa nayo maraso nyine barana bakuragamo ibyo byenda kugira ngo nyine ayo maraso yavuye muri ibyo byenda ngiye bakanywesha nk'imbwa warabinywaga nka binywa porosan bene wacu wa mugani bakaza nyine bakamfukamisha bagafata agatwe bakubikamo nka jaba hajaba nk'imbwa nka jaba mpaka ayo babaga bagennye aho bakanyamaze Paul yego jambaho muri ubwo buzima none bavuga ko nyine nzaguma gutyo ntago bazanyica bataha bate inkotanyi zafasha aha bakajyambwira amakuru bati abantu bacu bashize bakankubita bakangaburira bakamarasiyo yanjye mbaho muri ubwo buzima rekasiyo y'amaraso avanze n'ico ry'imyanda ibyo byose reka nihute ubwo nubwo buzima nabaye maho wikwihuta ubaye imigihe kingana iki ubuse navuga n'ibyo byose ukwezi kurarenga kubera ko nyina havuye just inkotanyi zifashe Kigali nshobora kuba narahageze wenda nko mu kwa gatanu gushira mpava nyine munsi inkotanyi zifata Kigali nibwo buzima nabagamo iyo ntera mwitwaga nde Michel irinde ntago narime keretse mbaje abantu biyo ariko hari Michel hari na Stan wa na ya nabona abahungu bo mukecu none mukecu akandi kantu bakavuga se kwa nkakeza none ubu yibuntu abyibutsa ari bya seka none akamasasu menshi abantu bakarasa uko barashona agahita agenda agahita ava mu nzu akagenda agahena agahita akabanza akagira gutyo uko umuntu atirora inyuma sinzabona inkotanyi noneho urumva ibyo ngiye nabonaga ari bishya amakuru nk'ayo yabaganse noneho nkajya mbona noneho barasa cyane nkaba nzi ko bibi ahita aza agahita ahena nyina niba barasohoka ajya asa mu gikari ubwo nanga ndi mu kazi uko imbwa agahita ahena ati sinka zibone ko umuntu atirora inyuma nuko mbaho muri ubwo buzima nyine mbaho muri ubwo buzima kugeza igihe inkotanyi zisatiriye Kigali zisatira Kigali kugeza igihe bavuze batoke igihe cyo guhunga nyine batangira guhunga baravuga bati ntago turi umwice inkotanyi zadusatiriye ahubwo nitugira izo turanazo turazibwira ko twahisha umwene wabo nonogo atafata icyemezo bankura munsi aho ngaho nyurusyo uwo mukwe w'uwo mukecuru niba yakoraga muri elektrogaze yari afite ikimari nini irimo ibintu ngira ngo yarasahuye byo mu mashanyarazi ibintu nk'ibyo noneho barakinkoreza noneho kiremereye cyane nyine kikananira noneho barangije uwo mukobwa waho ngahita afata umwana w'imyaka nk'itatu ataramumpekesha mbese kugira ngo bankonturure bamfata gutya ubwo ngeze kuri eshatu nijoro z'ukwa karindwi kuri eshatu nijoro z'ukwa karindwi nibwo nyine twabaye muri twahunze inkotanyi nyine amasasu ari menshi buriya ariko wenda ntarageraho hari igihe izindi nteramwe zazaga zikansanga n'impamvu navuze ngo mu Kigali ndayizi cyane zazaga zikansanga zikanshorera banjyanye muri ashyamba inshuro ntazi hanyuma bakavuga batari ko uyu n'abantu uyu muntu abo bantu nabo kwa Michel azamwicira ubwo ziba zabaga ziziranye interamwe zo muri Karabaye nkabona barakankungira nkarorongotana naramaze nkagaruka mbese ya mu Kigali turaziranye nayirutsemo bihagije nuko ubwo kuri eshatu nijoro baraza biruka ngo babaga bagiye kwicangira ngo baza biruka bati duhunge bati bibi duhunge nyine babwira mama we n'abandi ubwo bankubise ibyo tuba turaso tuvuye muri Karabaye rero no muri kaburimbo n'umuhanda wa Kimisagara umeze gutya
uramande uzima abantu babyigana umwe kuwundi gutya noneho urumva mo Kigali turi gutyana none amasasa akajya anyuranamo hejuru yacu habaye haka noneho hakabigise ugendana no isasu rigakubita nk'umuntu akagwa hasi aba cyangutse kiye bakamukandagira gapfu ndamanuka turagenda turagenda none hariko agatima tugeze ntago mpibuka ariko twa turimo tumanuka kimisagara duhita tubona mpita mbona imodoka irimo abantu bari kuvuga ngo mwabaturage mwe murajyahe none uwo mutima wanjye uhita numva ko abantu baravuga bitandukanye nabo nigeze kumva ngo mutuze ngo ni amahoro nkumva baravuga ijwi ryiza mutima urambwira ngo zo ni inkotanyi iyo byose ntago bari kuvuga ibintu bibi ngo ni muhiga abatutsi baba ko ari abandi baza kuvuga ngo abatutsi bari muri twe mu bamare none wowe baza bavuga gutyo ngo mutuze mwabaturage mwe ngo murajyahe ngo mwikwivunika ngo ni mutuze ndavuga izo ni inkotanyi none nabandi bo twari kumwe avuga ati inkotanyi ziri kutubeshya izinizo numva ni confirmation ko ari inkotanyi ndangije ndatekereza kenge karaza ndavuga rero inkotanyi zaje ngiye guhunga gute ubwo mpita nifata icyemezo cyo gukwepa abo bantu indi modoka icevuga ngo mwabaturage mwe n'amahoro ndavuga izi ni inkotanyi ko ntago nazibonaga gutya ngo nzitegereze nuko mpita nari nananiwe ntabasha gutambuka urumva guhora nkubitwa igituza barakirangaje gihoraho urusyo nkumva ntari kubasha kumira amacandwe amacandwe ntamanuke ngo bikunde nikore icyo kintu n'umwana none mpita mbwira uwo nyina w'umwana ndamubwira wamfashije wafashije nkajya kwihagarika ati bari inkotanyi ati ngogira vuba ngize imana agize gutya nagize gutya cya kintu kirago nari mfite ku mutwe mpita ngira gutya umwana yaramusamye ataramusamye ntabyo nzi ko nagize ndarekura ndasesera mu bantu batari hehe batari nkajya numva amajwi y'abantu yabo bubabo bose mpita ndabaseseramo ndabaseseramo mpita njya munsi y'umuhanda ahantu ngeze munsi y'umuhanda mpita mbona akantu kagahuru niryameramo ndaryama ndavuga intu bwo ndagwaha numvaga no kugenda bintari kukibishoboye nkabona ukuntu cyakora Imana igira neza kubera ko abo bantu twari kumwe bageze muri Kongo abo twari kumwe uryo joro bageze muri Kongo nuko ubwo nyine nibika muri ako gahuru amasasa aravuga none nkajya mbona aho nishe mugabo nkajya mbona intera hamwe n'abasirikare ngira ngo baraje biyambuye imyenda y'amateni militeri barajugunye aho ngaho nibibunda bambaye ibindi baragiye none ubwana uramfata aho najya mbona ibibunda nanjye nkajya mbikurura natekerezaga ngo barabindashisha simbizi nkajya mbikurura nanjye gutya baba bagenga kurura nkege karagakura nkabiryamaho ryurya ndazisegura nyinshi koko nuko iryo joro ryose abasirikare bambura imyenda mbareba biruka n'ibibunda n'ibibunda abasimbura bansimbutse cecetse icyaje kuba nuko mu rukerera rwo kwitariki enye mu rukerera nuko ngiye kubona amasasa ari kugenda agabanuka abantu bari gushiramo uwo mu muhanda abo ngabo bose bari gushiramo ahubwo inkotanyi zafashe karagace noneho ngiye kubona inkotanyi ubwo nazo ziza bibaye nka saa kumi n'imwe ngira ngo ngiye kubona mbona za mu gitondo umuntu yambaye bote y'umweru umusore muto muto noneho barimo bagenda noneho baba banguyeho urumva no babaga baranguyeho ahita yakubise akavugiriza ahita agira gutya mugenzi we aramubwira ngo hano harimo akana gakuremo nuko baraza bankuramo na bya bibundi ibintu seti ni neramwe zabijugunyaga hano nkabitoragura bahita barambwira ngo humura ntabwo gipfuye oye mwe yaravuze ngo yo ngo dora gapfura kashonje ngo humura ntabwo gipfuye kubera rero kumva ko ndokotse ahubwo mpita ndira mpita numva ikiniga kiramfashe ndarira bahita baranterura baramfata bankuraho bafata ibyo bibunda bahita bangenda hari ikimodoka cyari ku muhanda banryamishamo harimo n'abasirikare nka batatu
bahita bakoba cana resho barambiye ngo tuguhe iki ndavuga ati ni mu mpamata nyanywe nipfire bati ntago ugipfuye na nyakumbuye ati ntago ugipfuye nuko banga kuma amata bayakoramo icyayi hanyuma barama nirirwa niryamye muri iyo modoka ibyayi bipapa na hanze nibiki simbizi ndanasinzira kuzageza igihe nyine mu mugoroba nka saa cyenda batujyana muri stade regionale babaye mu mugoroba saa 10 mu mugoroba batujyana Saint-Andre turahaba tuhamara iminsi mbandokotse ryo ngo ubuhamya bwanjye bwa genocide sugora numva rubwo muri make nubwo ameza ngahe biragoye ko dusubiye inyuma muri rwa rwo abagamo bakugerekaho urusyo giye utangira kubivuga nagira ngo wenda barukugerekaga ngo baguhishe ariko naje gusanga atari ko byari bimeze wari inzu hava batakugaburiye hari igihe Vianney yabaga yahaje wa mupolisi yabaga yaje yabaga yari nawe afite ibintu yazanye by'amakarito ntazi cyo giye nararyaga ariko nayo ntiyahabaga nyine yabahazaga gutyo na yaje muri quartier y'iwabo kumbe Vianney nawe nyine yampishaho ngaho avuga ko na ubuzima wabo ngo nabo barimo babica mbese benuko ubwo rero niko byumvikana kuko yaza ko umuntu yari kumpisha iwabo kuko yavugaga ko naho hugarijwe rero nari naranara ntagishaka nahoraga inda yari yarunutse kubera amazi amaraso bampaga nyine nuko ubuzima nabayemo hanyuma umaze kugera mu inkotanyi zagufashe zakubohoye ni ryari wabonanye wamenye ryari amakuru y'iwanyu mu rugo aha muri Saint-Andre twamazeyo nka kane sinibuka iminsi twahamaze hanyuma ariko baza kuvanga abantu bose nibataye none ariko ndi muri Saint-Andre hari nibwo nabonye Vianney wa mupolisi ndiba ndi muri Saint-Andre wa muramu wanjye naramubonye dukubita nyumva ngewe muri Saint-Andre nta muntu umwe nari mfite naranizereragamo gutya nyine ndanizererera noneho mu gitondo ndimo nzerera mpitangwa kuri muramu wanjye noneho mugeraho aravuga mimi uriho nibiki nuko ahita arambwira ngo mukura yamaze gupfa wa mugore we ngo yamaze gupfa ngo namenye amakuru kumbe yaragiye Saint-Paul nibiki ngo namenye amakuru ko yapfuye muri iki gitondo ariko ntago yari yapfuye ariko ahubwo sinzi ubwo amakuru ko yazaga nuko nyine ahita afata amafaranga urumva nawe aho ngaho yari wenyine nta mwana nta mugore ahita ampereza amafaranga arambwira ati iminsi tuzamara ntago nyizi ariko ubwo abisilamu batekaga icyayi amacapati batubyuka ujye hariya umucyayi urye capati donke ampa ubuzima bwaho kuko abandi baratekaga bari bahari nyine basigaye nge nari jyenyine nawe aravuga ati ndaza gusaba abasirikare nze kugira ngo nze kuva hano nze kujya kumenya amakuru neza y'ibyabaye nuko iminsi twamazeyo urumva noneho namaze kumubona bwarabyukaga nkari igihe undi nkirirwa nezererera mu nkambi hari ahantu njya mbyibuka muri Saint-Andre abantu muri etaje hahoraga y'imiziki abantu bibyinira biryoshye nyine n'ubyina insinzi babyina ibiradiyo bivugaye bintu urumva ari byiza nuko rege cyarageze bati mwese musubira iwanyu urumva ngira ubona namaze kumenya ko muramu wanjye ariho ngenda ariho ngiye ko nahandi natekerezaga abiwacu nabumvise reka nsubire inyuma gato nta genocide igitangira nk'umunsi wa kabiri niyumviye kuri radiyo ndi kumwe n'uwo mukuru wanjye wundi twari kumwe mu mujyi arimo avuga urutonde ngo rw'abantu ngo barwaye ngo yasanze ngo komine ye yari ubwo umunsi witwaga Six Bell ndayambaje
Runda aravuga ngo nagahinda gakabije ngo ko nasanze komine yange irwaye indwara y'ubukotanyi ngo abantu ngo twaje kumenya ko ngo ari inkotanyi gusa zari zibereye hano ahera ku mazina ngo yabo bafatanywe ibyangombwa by'inkotanyi arahurutura biwacara barangiza ahurutura barimo avuga urutonde runini aravuga ngo abatapfuye rero ngo mubasange ikabwaye noneho mukuru wanjye arambwira ati wanyumvise ko bashize ntibashize ati tuza rero urwo rutonde yasomaga n'urw'abishwe n'urw'abatutsi yavugaga ngo bamwe ngo n'ababarokotse ngo bajye kubahigira ikabwaye numva rero njye numvaga ubwo iby'iwacu bararangiye wa undi nasize umugi na wahirimbanukwe hezuma yaje kurokoka nawe yaje kujya Saint Famille yaje kujya Mille Collines arangije inkotanyi zirabevakiwa zita zimujya ikabuga ikabuga ya iwanyu mwari 12 n'ababyeyi banyu mukaba 15 imbere ya genocide harokotse bangahe abahungu bose barapfuye n'umukobwa umwe hapfuye batandatu abana hanyuma harokoka batandatu yego bara abagore bakura bo na mukuru wacu mukuru gutyo hanyuma data yari arapfuye mbere mama na yarokokera ikabwaye papa we yari arapfuye mbere ya genocide ubwo abapfuye wabibuka mu mazina yabo wabavuga amazina ku cyane se abibagerwa ako nabibagerwa umuhungu mukuru yitwaga Rutabo Bayinosa uwo ngo yaguye ikabwaye nabe bahunze bageze ikabwaye ntago tuzo yaguye bavuga ko ngo banza bajyanaga Ngororero bintu nk'ibyo hanyuma uwo hanyuma undi musaza wanjye yitwaga bamugamba iki Karoli Charles Charles ni umwe mu baguye iwacu aho ngaho apfurupfuru bi cyane ni umwe mu batutsi bapfuye mbere yapfuye kenshi cyane yarababaye hanyuma nditwa Robert yaguye mu rubirizi cyangwa ahantu nka kuko niho yakoraga hanyuma undi yitwa Claude baramugamba iki Claude rero yakoraga igitarama muri mu kintu bitaga SMEP yego cyari ikigo kigishamikiye kuri ministeri y'uburezi ikigo gihugura abarimu niho yakoraga yari ishinzwe igitarama abarimu bagitarama urumva nawe nyine ntituza aho yaguye hanyuma hakaba Rome bazamugamba ikijajira home we rero yaguye neza neza hariya kuri Nyabarongo ku itariki 7 ni ukuvuga ngo ku itariki 7 abasirikare bari hejuru kuri ya shyamba hejuru ya Nyabarongo hejuru ya ruriba hariya hasi hafi ya ruriba hari famiye yari inshuti yo mu rugo cyane n'abana bagenderanira hanyuma Rosisi kureshesha tungo nijoro bari bose abana mu rugo rwo bari mu rugo iwacu noneho bikara iryo joro Habyarimana bamurasa none ngo mu gitondo ngo bahita babwira abo mu rugo bandi ngo reka tujye kureba ko kuri Nyabarongo niko twahitaga kwari kuri Nyabarongo hari uwarokotse niba bataraye bapfuye bageho mu gitondo bagiye kura bagezeyo bahita basanga ibintu birakomeye bajya mu nzu saa sita z'amanywa ku itariki 7 nibwo bose baje abasirikare barabarasa barabarangiza twabashyinguye bose ari nka 10 nari famiye abantu nka 18 niho bishwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana hamakaba n'umukobwa umwe rero nawe genocide yabaye ari muri stage ari gukora wa gatandatu wa secondaire abana n'uwo Claude Gitarama ntago tuzo yaguye bivuga ko bigikubita bajyanye n'abandi bantu ngo barebe ko bahungira Burundi bivuga ko rero ngo bageze niba amakuru twumva bageze ku Kanyaru
ahantu nko bajya kwambuka hanyuma abarundi ubwo ni interamwe z'abarundi mbese abahutu b'abarundi barabahinda abandi baba barabatanga tanga babacira ahantu aho ngaho ntabwo tuzaho yaguye yitwaga Uwacu Valentine ngo ntabwo tuzo yaguye komeza udadire dadadeye hanyuma nyuma y'ubwo buzima bwose nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi kwibuka byakugendekeye gute uhashize imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi nyuma ya Jenoside ubuzima bwabaye gute ikintu cya mbere byakoze ku muringi nabanje kugira irungu ryinshi kubera bwa buzima twabagamo bw'abantu benshi na nyine uhitubona iwanyu hadahari inzu yasenyutse abantu bapfuye byari bibi hanyuma ariko nyine dutangira kwibamo gutyo ariko njyewe ubwo gihe cyarageze hashize iminsi nti urumva njyewe Jenoside arangiye mpita ukwa kujya kwa murama wanjye mukurangiza kuboneka ngumaho nyine turahaguma byaratinze nk'ukwezi nyuma ya Jenoside cyangwa wenda amezi abiri simbizi nibwo mama yabonetse nibwo yaje kumbe yaragiye nyine ibera kuruhuha niho inkotanyi zabajyanye zibakwiye Kabgayi mu Bugesera yanga kugaruka kubera ko icyo gihe numva yasigaye wenyine nta mwana n'umwe bari kumwe yigirira ubwoba ngo bwo kugaruka ariko kera karabaye nyine aza kuza ubwo twaje kumubona hama tuza gusubira aho twavukaga donc ku Ruyenzi hariya kamuhanda hariya neza nkajya mbona ubuzima ntazabushobora nkajya mbona ari ibintu ntazi njya nibuka Jenoside irangiye narwaye malaria cyo ntawe njya nkibagirwa urumva twakure mu buzima butari bubi pe ntago twari abakene basaba twari twifashije noneho Jenoside yange twe dufite inzu ku gasantre hariya kamuhanda iyo urumva ntago bayishenye abariyo twese tujyamo abariyo tujya kuba noneho tuhirunda hari na mukuru wacu mukuru wari utuye aho hafi nawe urumva iwe hadahari nawe turahabana aho ngaho n'umugabo barokokiye Kabgabana bamwe bapfuye asigaranye abato tukirundira mu nimvuga inzu yari inzu y'ubucuruzi nyine inzu imwe gutya itagira ibyumba nka kagasare none ako gasare rero wa muntu we tukaryama gutya hasi nkajya mbona ubwo buzima ari bubi pe tukaryama hasi hano nono hari ibiki bisubije urumva ubwo umukuru wanjye yahise atangira gushaka amavuta akajya akora amandazi ibyo byose tubyamana nabyo nza kuzarwara malaria ndaremba none aho hantu umva habaga hegeranye hari ibintu byinshi umva nta kayaga njya nibuka ko nigeze kuvuga ngo nkajya nsora ururimi nkavuga ngo nk'uwakaga kankoze ku rurimi byari bibi kandi nta yandi mahitamo dufite ubwo buzima umuntu agenda abo bamugake gake ibintu bigenda bihinduka gahoro gahoro ariko ngiye nkagumana muri ngiye kumva nifite irungu hajya numva irungu umutima ariko tubibamo muri ubwo buzima bukomeye ubuzima burakomeje nge rero kuhora mbika ibyo bintu kera naramaze gukura bya bintu byose nabitse ibibazo nabayemo muri Jenoside umva nta mune nakabibwiye bicaga tukavuga amakuru y'ibyabaye bakajya bavuga inkuru zikabwaye uko byari bimeze rimwe n'imwe rero hari ukuntu abantu bacu bagira urwenya rwinshi noneho bavugaga bajya bumva birababaje ariko biranasekeje ukuntu bari bazi kuvuga inkuru zibabaje ariko mu buryo busekeje nakareho makuru yabo numva ukuntu byari bimeze bari Kabgayi nibwo tuza kumenya musaza wacu uwo Karoli uburyo yapfuye njye nkajya numva muri njye nk'ikintu kiguma kunyica umutima ariko mbibamo finalement nza kugira ingaruka nizo nshaka kugeraho ingaruka za Jenoside zitangira gufata mu myumvire ntangira kugira ihungabana riza ngira ngo niba ari ukubera guhora umuntu acecetse abitse ibintu rimfata mu bundi buryo ubwo nihuse nageze imbere ubuzima bwarakomeje umuntu agenda akura nza kugira iryo hungabana ariko ritarimfata mu buryo bundi bwo kurwara indwara ziri fizike ndwara igifu kidakira
ntangira kujya bambwira ngo mutima ngo wabyimbye uruhande rumwe ugapomba amaraso akanyanyagira nkayaruka mba mu bintu ntazi bene ibyo umutwe udakira amaso agahuma mba muri ubwo burwayi noneho bakomeza kwa muganga bavuta urwara bimeze gutyo mu myaka w'igifu amaso ari guhuma sinzi ngo mu mutima dokteri Kagame agasuzuma mu mutima bageze avuga ati no kera karaye bavuga ati ibi ni ibibazo bisikolojike kuruta uko ari ibindi bibazo bama transferere yo kwivuriza muri centre busco social hari kwa hahoze ari kwa vena ano hari yego hari kigo cya minisante ya hari eh ubasigaye rinje yitwa mik yego hari ya rero niho nivurije bama transfer injayo njayo none batangira kunyitaho gake gake bambaza ibyabaye bambaza none ariko already nangira none nageze nari ngeze habi nari ngeze aha noneho nco akugenda ngahita ntibwenge nkikubita asi ngatunga perte de connaissance bakantwara kwa muganga nkazakanguka nyuma y'icyumweru biragenda biba bibi ubwo ngiye nkagenda gahita mbona mu maso yanjye ntazi kijemo nk'intera hamwe ngira ngo inkubise nk'ubuhiri nkikubita hasi kandi amahoro ahinda nta kibazo ngeze igihe ntangira kujya ngira insecurity ubwoba ntangira gutinya kwicara kuri moto nakwicara n'umutari nkamwitegereza ambwira zamura ikirahuri gahita mbona ari umuhutu nkagira ubwoba mpiriza umunsi nabuze moto Kigali Paul so mba muri ubwo buzima burandenze kandi zihari neza ngataha bukira bugacye ari ubwo buzima nyine noneho kuzageza igihe bigeze ku rwego rwo gutangira kugira ibintu bya nerisiatike mvuga ukuntu turomarimbi buri abantu benshi barwaye birwara biterwa na n'imitekerereze biri psychologique kandi bya affecta umubiri bikamugeraza umuntu kure ntangira kujya ngira ama nerisiatike noneho ntangira kugira ibintu bimeze nk'igicu kwa kugwa kenshi bakavuga ati se ni igicuri basuzuma bakabona ngo sike ariko bageze bafata icyemezo abaganga cyo kumpa imiti y'igicuri yitwa tegretor narayinyoye igihe kinini hanyuma nkajya mu bitaro nkamara amezi menshi noneho kuzageza igihe bibaye biyoberanye bampa na soni sasa mahita ama transfer noneho karayes aho na soni yajyaga aza kuvisita hariya harimwe mu cyumweru noneho hari undi mu docteur twa Fidel nawe akahaza ukora ku bintu w'umunerologue ubwo aribo bamvura w'imitsi noneho bigeze aho bampa transfer yo kujyayo noneho nimuka hariya nasona nyitaye hanyitayeho n'uwo mugabo ari kubwumvana namaze kugera ku rwego ntangiye ko kugendera mu igare mu by'ukuri numva nari ngeze kure habi nanjye mbona narabaye hopeless sha nta kizere cyo mbona byararangiye mbona ntacyo nzavamo nuko ariko baraguma baramvura banyitaho noneho hagira re kibazo kimeze gutya nkajya numva abantu bose bari abahutu bisha abantu bose barabihakanye nkajya numva ntawe ubyemera bikambabaza umutima noneho nkajya nibaza ese ko abantu bacu bapfuye bishwe n'abandi wahura n'umuntu akubwira ngo ngewe da ngo nari ndwaye ndakakubwira ngo ngewe ibyo byabaye ngo ndi hehe doki ntawemera icyabaye ibyo bikakuzonga sha byaranzonze noneho mbirenze ibyo bimaze kunzonga birenze ariko ntangira noneho kujya ntangira kwibaza ibyo byose abantu urumva gacaca ziraje gacaca by the way tweza tugize ingaruka nazo yihariye ingaruka mbi kubera ko baratwomonganishije turomongana tuvaho tuvuka tujya guturirwa amagana badotera amabuye ku nzu baduha amataracte kuzageza igihe batangiye kujya bituma bakazaga kubita ku rugi amazirantoki donc turimuka by force baratwimuye ku ngufu turimuka urumva nabwo ubuzima bwari bugeze busubiye hasi twongeye kuba impunzi mu gihugu ibyo nabyo ni ibindi byanzonze kubera ko umuntu yari amaze kwiyubaka hari ibyo ubona nyine hari ibyo uri kugeraho turabita turomongana turagenda tuba impunzi twongera kuba impunzi rero mwabimukira
bose ko twari duhunze twari impunzi wenda twageretse dushatse kubyita izina ariko twagiye ntago twagiye ku neza twagiye duhunze nuko ubwo rero ubuko nakomeje kubyo nkubwira ndwaragurika bimeze gutyo hanyuma nasona nyitaho noneho ntangira noneho kwibaza genocide yarabaye ubwo bintu bya gacaca nyine tukajya urimwe na rimwe ubundi ntitujye wumva twe twaramaze no kuwahunga twahunze bari mu ikusanyamakuru batatangira no kuburana banga ko mubashinja banga ko ngo tubashinja kandi se twe tunabazi benshi nuko ariko ubwo twatujyayo noneho ntangira kugenda negeranya abantu bakorewe ibyaha bakoze ibyaha biki noneho ntangira no kugira ikindi gitekerezo kibaza ngo ariko buriya cyagiye bano bantu bica abantu abana bo babaga bari babaga bicaye mu nzu bajyanaga na base urumva ibibazo ubu ubwonko ari igitangaza ubwonko bwanjye bwora bwibaza none se cyagiye ngewe nge nyine narirukaga umwana w'umuhutu wicaga abantu we byari bimeze gute umwana mwanganaga w'umuhutu we yabagari ese iyo se wenda tuvuge uwo muhutu wica abantu iyo se yabagaje yavuye kwica abantu uwo mwana yumvaga yisantaga gute ese iyo se yazagazaga avuga ngo iki ngo batu ngo twabamaze ukishima mukarya hajya numva ayo matsiko agiye kunyica ese we aba yumva uyu munsi yiyumva gute mu mutima iyo yumva ayo makuru noneho uyu munsi biri hanze bari kubivuga ntangira kujya mbyibaza uko nkomeza kubyoza kuko nkumva ni ikintu mfitiye amatsiko kugeza igihe noneho nasoni tuganira arambwira ati Honori ko mbona uri umuntu uri kurajeze ko mbona ufite ubwenge ko ambwira ibintu byiza byinshi dokariti ambonaho ko nshaka kubaho nkuri iki ko mbona bikomeje kungu dufatanye dukora iki urumva ari iki kintu ubundi kikuzamo ndavuga inti noneho rero aho nungeze ati ndumva ashaka umuntu ukomoka mu bagize uruhare muri genocide ati inti uramushakira iki ndashaka kuganira nawe ninge duhora tuvuga ibyacu twarirutse twagize gutya twagi nabo nibaze batubwire nkumva inkuru yanjye ntiyuzuye nkumva isuzura uzayikompleta ari uwo nawe yicara avuga ati buriya cyagiye bitangira rero ubwo nge nanjye mvuga ngo bitangira bya kuriya nabibabwiye nanjye nkumva nshaka akambwira ngo bitangira ubwo twagize gutya papa azana imbunda wenda cyangwa atyaza umuhoro nuko mbese nkumva nshaka ayo makuru nuko arambwira ati se nutamubona uzapfa ndavuga inti ngenda bikene nduva umutima wanjye ushaka ibintu ushaka kumenya amakuru bekaroni hose ubwo baguma kwa muganga bamfasha urumva nansige natunzwe n'imiti ntashobora gusinzira ntanyoye imiti urabyumva donc nari maladive nari ngowe pe nuko reka rero kera kabaye nari ntuye icyo gihe godiyare nzamuka nya umugoroba nk'ubu nk'uyu nguyu kugira ngo akayaga kamfate nuko mpageze ndimo ngendara ku mahoro kuri stade mpita mbona umuntu nzi nzi ko se yisha abantu mbizi neza ko yisha abatutsi noneho ndangije ndamubwira aransuza nawe yaranzi ntambwira nti ngwino tuganire aramfata tujya hano mu migina nyine kuri angurira fanta turasangiye noneho ndamubaza nti mbaba rumbwizwe na maje maze bikurikirana ibyiruka numva nyine nshaka kumva ndambwira nti rata wowe tubwizanye ukuri uri uwo kwa kanaka iso yisha abantu yisha abatutsi mwe mufite bariyera byemeze gutya urumva amakuru y'agacaca n'ibiki mbwira cyagiye wari urihe wumvaga se umeze gute ese iyo yabaga agiye kwica bya bibazo nakubwiye nibazaga byose ndabimubaza byinshi ndamubaza ahita arambwira uko nkomeza kumubaza mbona ararize kandi ubwo ariko mbere yaho gato narwaye naragize ikibazo nabona umuntu kwimajina ko ari umuhutu gusa yasuza nkaruka ukaruka se byo kuruka nyakuruka donc yari indwara ubwo no kwa muganga bayitereta ntako ntagira donc bikizana automatiquement nkaruka
none naba navuye mu rugo ngataha narembye ko yanarutse nashize no kuruka none bikangombwa ko mpora mu nzu ngo ntahura n'abantu wumva ubwo buzima nari mbayemo nkakeka ko ari ubutu nkaruka urumva ubwo buzima none ariko mubonye ntabwo nigeze nduka ubwo niko nangiye kuvuga ahubwo numvise mbonye umuntu ugiye kumpa yamakuru naye nabuze nashakaga mubaza ibyo bibazo byinshi cyarimwe byinshi none harambwira mbona atangiye kura numva ko yari n'umuntu mukuru undota cyane nkajya mubaza ku none se ko ari inshuti yaba yabasaza banjye kuki ntawe kuki utagiye ngo ugire utabare sekana urumva utubazo nk'utwo tubugorye nuko nkabona arize ahita arambwira ngo mimi ngo reka nkubwire ibintu kintu ngo uyu munsi si ndi umunyarwanda nahisemo kwitwa umurundi kuko nibo twenda gusa nibo tuvuga ururimi rumwe byanyorohera icyo ni kimwe icyakabiri ndashaka kukubwira yuko njya mpakana ko data yishe abantu nkabihakana ariko si uko ntabizi ndabyemera ko yabishe ahubwo se nshaka kwitwa umwana w'umwicanyi abimbwiye nkajya numva ni nk'ikintu kimvuye ku mutima numva ninjiye mu kindi cyumba ntarinzi mpita numva nshatse kubyumva cyane abivuze ikiniga kiramufata aravuga ati mimi uzi gukundana n'umukobwa akakubaza amateka ukabura ibyo uvuga ko usenga utekereza kubwira umuntu umukundana ngo soyishe abantu ambwira ibintu bene ibyo uko akomeza kubivuga yo numva imbabazi mu mutima noneho mpita mbona uburemere bw'urundi ruhande ntarinzi kumbe bano bantu barashize abahutu bisha abantu abana babo baragowe ntangira kumva abivugarira ubona yeneriva ambwira amagambo menshi acubekiranye nuko duva aho ngaho ndamubwira arambwira ati atariko arangije atariko urakoze kuntega amatwi kuba nkubwiye ibintu biremereye uri umurescape ambwira ibintu byinshi ndamubwira rero tuzahure twongere tuganire numvise biryoshye kuko ndimo numva noneho inkuru ntazi kandi nifuzaga kumenya rero twarongeye turahura turaganira asubiramo ayo magambo ntangira kugenda numva uburyo baremerewe n'ibintu noneho mu yandi magambo nihuse guhora tuganira ubukurikizana abandi bajene bagenzi be bameze nkawe nisanga twakoze itsinda noneho haza n'abarescape tuba tubaye umunani tuba tubaye icumi noneho twatwicara tukavuga story tukavuga inkuru twese ya jenoside yakorewe abatutsi tukabivuga nabo bakavuga ibyabo mu magambo make ntangira kubona ke aho rero mpanza kuhabyaza umuryango nashinzwe twa Open Peace Foundation byiza cyane ndavuga inti noneho iki kintu icyo menye cyo ni uko dukeneye kuganira ku mateka yacu noneho Open Peace Foundation ni ikintu cyaje sinari nkizi ahubwo twagezeho tuba benshi tubeshi tugakura buri munsi noneho ntangira tutangira kugira ibibazo ese umuyobozi buzabona aba bantu bakora iki noneho bangombwa ko twidentifiye abo turi bo nuko nshinga umuryango na bugingo n'ubu mu muryango nkoramo mu muryango twumva n'ibikomere dufashanya muri ayo mateka aremereye urubyiruko siritu rw'u Rwanda si wenge nyuma ya jenoside cya mbere Paul ariko cya kabiri kandi felicitation kuko nyuma ya jenoside akora abatutsi urumva ko wa mubabaro ntabwo waguheranye niho rero umuntu yakubwira ngo felicitation akoze hanyuma rero ubwo buzima bwose wabayemo byari bigoye umuntu yabyumva kabese umwana warokotse afite imyaka 8 cyangwa 9 imyinshi ntiyari yarenze 10 waje kugera mu ishuri buriya leta yagize neza ko yatwitayeho ngo twige hamwe n'izo ntambara zose twagwaga tubyuka ariko twiga twagaga tubyuka twiga kabisa wize kugera mu kangaha narangije secondaire hanyuma maze gushinga hope maze kujya nganira nabo mpita mbona ko hari ubumenyi bundi nkeneye urumva hanyuma mpita njya kwiga psychology kabisa
urumuntu w'umugabo cyane urakoze ariko ntago nashakaga kwiga ibintu biri clinical psychology clinic hanyuma ubwo mpita mfata icyemezo mpiga ahantu nziga psychology sociale nyibona i Burundi ariko ubwo mbere yaho ne namaze icyamotivye nayo none kuyiga usibye ibyo nabonaga mbamo muri abo bajene naje kwiga teoloji none ni gateoloji théologie itari dini bayitanga théologie systématique non bigagamo sociologie nyinshi philosophie psychologie donc ibyo byose mitangira inyota ndavuga ibi bintu byafasha kubana n'abantu kumva abantu kutajugunya abantu kutabatera amabuye kubumvira imba do gutyo bitabimfungura rero nuko umuntu umwe wabo wari waravuye Burundi wari warahize uhazi aramfasha kunshakira ishuri Burundi wiza hitwa cyane nize Martin Luther King University ibamo psychosocial no iri Bujumbura yego okay ubwo uri mu kansara uri ibyo byo nyine turabikora turono mu kansara donc ndomo psychosocial donc mu mibanire kugufasha abantu mu mibanire y'abantu nabandi tugakora yo counseling kugira ngo nyine abantu baturi yo mitwaro tukamenya nyine uko umuntu abana n'undi tukubaka imibanire y'abantu nabandi akabazo kamatsiko nta nakageraho reka nkubaze ubwo ufite ihe nivo A0. Hanyuma noneho tugere ku kabazo k'amatsiko. Niki kintu cyakubabaje kurusha ibindi muri ayo mateka yose yahuye nayo? Sha kintu rero cyambabaje gihora kigaruka niriya base. Ntabwo ijya imvamo bihora bingarukamo kenshi. Ibase cyari kirimo. Iyo base yarimo amaraso barazanaga imyenda bavuye kwica abantu iriho amaraso bakayajandika bagafura ngire ngatungwa n'ayo mazi rero ntabwo njya numva buri gihe mba hari igihe kigera nkajya numva ntashaka donc ikangarukamo kenshi nkumva ndadahere nkumva ndaniyanze kandi igihe ngero nkavuga ku bundi ndi umuntu nkumva nanjye ntangiye kwibaza niba ndi umuntu cyangwa ndi gasimba ka ko tuzi kare babisimba ibyo nka maraso do gutyo ni nibyo kenshi bingarukamo cyo ni kimwe cyakabiri nyine no kugeza no munsi mpora nkumbuye iwacu mbona umuryango nyine wara hari isura yawo nyine itagihari kandi yanakundaga ikindi n'icyo cyakunejeje nyuma y'ibyo bibazo byose rero nabyo birakomeye nigeze kunezerwa ku munezero na ntiwageze ku musozo narongenda babara nyuma y'ubwo bo reka mvuge ngo icyanejeje cyangwa n'ubu wenda kinezeza niyo mbonye hari abantu mari ngiriye umumaro siritu mu mitekerereze nkabona umuntu yanywaga urumogi kubera gukwepa nawe ibimuri mu bwonko undi yabaye nabi mu buryo nk'ubu bandi batebameze na donc abantu yamateka ibikomere nabona ngane nawe nabona yemye banumva wawe maybe nicyo narokokeye nkumva ndanezerewe cyane ni nabyo bintu nkora nkishima kandi nkora n'umutima wose mba numva mbirimo wese mba numva imbaraga zanjye ubwenge bwanjye ubumenyi bwanjye narabigize igishoro mu rubyiruko rw'u Rwanda urubyiruko rukomoka mu miryango yagizwe muri jenoside urubyiruko rukomoka mu miryango yarokotse jenoside urubyiruko rwavutse kuri repa kuri viole muri jenoside mba numva ari ikintu ngomba ibyo rero biranezeza iyo mbonye hari ugize ahava nahagera umutima wanjye urishima kubera wabigizemo uruhare nabigizemo natanze icyo mfite n'uburo biranezeza hanyuma nyuma y'ubwo buzima bwose nakubwiraga naje gutekereza gushaka kandi byari ibintu najyaga numva ntazashaka hari numva bitandimo kumva nyine
ngomba kwibanira n'urubyiruko rw'u Rwanda nkaruha byo mfite nkiberaho ariko igihe kiragera biraza none rero icyo mvuga cyanejeje kigahita cyushyira kigambabaza ibyo nanditse igitabo ibyo byose nagiye mbishyiramo by the way nza kubona umuntu umusore umugabo yari na mukuru ufite isura ya musaza wanjye wapfuye nakundaga cyane witwa Karoli yari umwana mwiza Karoli naramukundaga urumva to ubu umwana wibonera ibi byubona nyine mu grand frère wawe musaza wo gutahanira amandazi ubwo munyenga kuri moto ibyo izo ibyo bintu bikaguho bikakugumamo none niwe tuzi neza abajya bavuga urupfu rwe kuko yaguye iwacu yishwe n'abaturage iwacu abahutu twari duturanye ubwo rero nza kubona umusore basa mugabo basa noneho nganira nayo nk'umuntu usa n'umuvandimwe wanjye ariko kamemo ntiyari umuvandimwe wanjye ahubwo haza kuzamo urukundo relationship none namujyanaga iwacu mu basukuru banjye eyo kiyavuga ngo ngo musaza wacu yare donc nabo bakishima kubona umuntu usana urumva dufite icyo cyuho cy'uko nta musaza wacu tugira kandi bari bahari benshi beza bize ba nuko noneho nanjye nkumva ndishimye noneho urukundo ibintu birakura kuzageza igihe tubanye nk'umugabo n'umugore mu yandi magambo ndasubira inyuma gato iki kintu abantu bacyumve sirita barescape hari igihe tujya dukora imiryango dushaka cyangwa tugashakwa dutekereza kubaka urugo dushaka bya bindi twabuze umukobwa agashaka ashaka se kandi uriya ni umugabo siso nyine nanjye nashatse nshaka musaza wanjye kandi nta musaza wanjye ari umugabo urumva ibyo ni ibikomere byo nabyo ni ibikomere mu by'ukuri no turabana ariko urumva kubera ko twabaniye icyo namubonagamo ntago ubwenge ntibwigeze bureba ibindi na kimwe kumbe nta nubwo ari umwana mwiza njye namubonaga nkagira ngo azaba ari umwana mwiza nka musaza wanjye afite isura musaza wanjye donc urumva ni igikomere nashakiye mu gikomere ni trauma hanyuma ntibyagenda neza pe biranga kugeza igihe tunatandukanye mufite abana oya twagize ibyago byo kutabagira donc intazikavamo ingira ngo bibana nyirabayazana ibintu biba bibi kunageza dutandukanye urumva rero nari nishimye ko natwaraga uwo mugabo n'abavandi wanjye akavuga ngo wawu bakanavuga ati tubonye musaza wacu urumva hanyuma uwo munezero ngutaho gato cyane sinawukomeza ndongera ndababara ubwo uvuga ko yari umwana mu rugo ntiwasanga yenda ari uko icyo wamwifuzaga wamushakaga nk'umusaza wawe kandi we yaje ari umugabo reka ndeke reka urabona reka wenda ndeke kubyinjiramo ko mu rugo burya haba byinshi twihaye kubyinjiramo ariko njyewe kumushaka kumubona nk'umuvandimwe byatumye ahubwo ntabasha kumenya imico ye yindi ntari gushobora bishobora ko ari undi wayishobora sesani ko mu bintu abantu bana bamera ariko kumubona nk'umuvandimwe isura y'umuvandimwe byatumye ntabona ko hari indi mico kandi ye ntashobora donc ngenda buhumye gutyo iyo utekereje uyu munsi wa none nyuma y'imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi ibaye nyuma yo kuba ubasha kumanaginga bya bikomere uba wumva wongeye kubona uriya mugabo mutasubirana mukabana mukubaka urugo uriya nyine mwatandukanye uba wumva nta kosa wamukoreraga rituruka ku bikomere wari ufite naryo bo reka ndeke kwigira mwiza wenda ariko ikiriho ikintu cyabaye hagati yanjye nawe nta nubwo
nabivuga gutera nta ubanza mwe muri twe bo nge nashatse ntari umwana nari mukuru nanyuze mu bintu byinshi nabe responsable ndi muto nabaye mu bintu byinshi nubwo numvaga urugo ku bwanjye numvaga rutananira uko nabitekerezaga numva se niki cyane nane narabayeho n'undi nzi kwikodeshereza inzu sinzakena ngo mvuge nginzu n'undi nari nzi kwirwana nkayikodesha urumva numvaga n'ubundi nzi kwishakira ibiryo doke nzi kwitunga reka mbivuge mu ijambo rimwe numvaga umugabo aje ngo twuzuzanye just umuntu abane n'umugabo n'umugabo wane n'umugore naho ibindi nkumva ni ibintu biri byoroshye biraho hanyuma rero icyambayeho ntabwo ari ibyo bibazo bene ibyo haje ikintu nakwitikira hajemo ikintu nibaza ko simbizi sinshaka no kubijyamo cyane ariko nibaza ko nawe afite icyo yashakaga matambonyemo niwe wagisobanura umugore wenda umugore ufite amafaranga menshi asanga hari ukuntu wenda yambonaga umuhanda akabona nyafite ahonze habona birakomeye ntayo niko ntekereza ntawamenye reka twikomereze dusoza yaba si yaririmo ico ry'amaraso y'abatutsi n'umwanda wa bya byenda wafuragukanwa bakakunywesha nta burwayi yigeze gutera nyuma jenoside narwaye ibirwara byinshi narwaye ibirwara byinshi meme nagize n'ikibazo mbura cya corona vertebrale kubera urwo rusyo gukubitwa kenshi kugira gute hanyuma wenda biriya bizi nagize ahubwo narwaye mu buryo psychologique gutinya amaraso mbaho gutyo nyine ntashobora ku mbese bikanzonga ariko indwara zo narwaye ni bene zo nagize igihe kinini indwaye umugongo ye kuzo wambara na marinette unze nambara na marinette yambara nubu ariko amaso arwaye ni kwa kuntu umuntu yigira nabi akanga rinete ukuntu ariko sava nigeze kuba nabi kurusha ahangaha ya ni uko nguko ariko uri umugore mwiza by the way asansana hanyuma dusoreze kuri cya gitabo wanditse igitabo cyitwa ngo iki cyaboneka he unavuge naho cyaboneka igitabo nanditse cyitwa Diamonds in dustbins no kuvuga ngo diama cyangwa icy'agaciro mu bishingwe diama muri pubele nacyanditse kijyanye n'ibyo n'amateka yanjye amateka yanjye cyangwa amateka yacu abanyarwanda yaca abantu muri rusange hari mu bishatse kuvuga iki hari igihe ubundi umuntu wese afitemo icyiza ndabona umuntu wese yabisobanura uko ashaka ariko biterwa nanjye n'uko naramutse uwo munsi kugisobanura ariko umuntu wese afitemo icyiza iyo diyama wari ushatse kuvuga yari iri mu bishingwe ni iyihe wenda ni njye rimwe wenda ni igihugu cyanjye ko kigeze kuba kigaragara nk'ikiri mu bishingwe igihe cyari muri jenoside puta yari ni diyama n'uyu munsi igihugu cyacu n'abandi nkatwe n'abandi nasobanura ukuntu ikintu cy'agaciro gishobora kuba kihisha ahantu habi ariko igihe kikagera kikorosorwa hari filime nakoze ku izingiro ry'amahoro igizwe n'ibice bine hari igice cyitwa ko u Rwanda rwari pubeli wumva se yasohotse muri 2013 iri no kuri YouTube kuri Enjoy Africa TV ugiyeho wayibona urumva bimeze nk'aho bihura n'icyo nabishatse kuvuga yego igitabo ku gisozi kiriyo muri karitasi kiriyo ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi ku gisozi kiriyo ku rwibutso kiriyo nyine kuri muri karitasi kiriyo mu kirezi library kiriyo kuri imbuga nkoranyambaga kuri interineti ntago ndagishyirayo yego kiri mu rurimi rw'icyongereza yego
hari ikintu ntakubajije wumva uvuga uti gasigwa report ajya atakimbajije kandi cyakijyanye n'iki kiganiro oya ntacyo ariko hari ijambo rya nkunda kuvuga yo navuze ku mateka ya genocide buriya genocide yo yarabaye nta nicyo twabikoraho nyine na amateka yacu mu minsi ishize hari huru rya 17 Unity Club rwari muri nyakura president Paul Kagame ngo na amahano erega na amahano yarabaye twakoze ishyano abanyarwanda ibyo ntituzabisubiza ibihe inyuma ariko kandi genocide ahagaritswe n'inkotanyi abanyarwanda ingaruka zayo rero ntago zahagarikwa n'amasasu cyo kintu nkunda kukivuga ntabwo ingaruka za genocide akora abatutsi mu Rwanda zahagarikwa n'amasasu ntago inkotanyi zongera gufata imbunda ngo zahagarike ingaruka kuko nabo barazifite si byose arasa amateka aho ntiyabagize ingaruka umuti rero ni uruhare nibyo ngiye kuvuga ni uruhare rwa buri munyarwanda mureke abantu tuve mu buheza nguni bwa buri ruhare umwe yumve ko umuntu wese bimureba birakureba guhangana n'izi ngaruka kugira ngo twubakire ejo hazaza heza abana bacu tuzabyare mu gihugu kitari mu donc byarashize twiyubake kwibaka kwiza no kwibaka mu marangamutima kwibuka kwiza no mwese no gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ni uruhare rwanjye yego ni cyo mba numva nakongera mu rakoze na urakoze kugende kuri cyo usorejeho ntari nakubajije ubona ni rihe jambo wabwira umuntu upfobya cyangwa agahakana genocide yakora abatutsi erega tubanze twemeranye bikire po gupfobya ntagaruka batabizi ko bitabaye doha abapfobya bameze nk'abantu bisinziriza baguka ngo umuntu usinzirije biravuna arisinziriza ukajya ukangura agakoma agaceceka niko bameze kandi urabizi mu gutegura genocide amo no kwihakana cyo ni kimwe cya kabiri ndongera nkareba kuri wa musore nawe cyagiye yambwiye ngo ahitamo guhakana ko satisha abantu atari uko atabishe koko ahubwo nuko adashaka kwitwa umwana w'umwicanyi rero abapfobya bagakana genocide reka mbabwire iki kintu nta nyungu babifitemo ni ugusara gusa bidafite igisobanuro ahubwo nibemere bicaza amabuno yombi bashyira agapira hasi bemere ibyabaye niba hari uwo bikoraho direkita byakire nk'ibye hanyuma icyo cyo nicyo kizamuha amahoro naho azahakana se ahereye twe turiho turi imbuto zabyo turabivuga yaradukorewe turabizi dufite abana bavutse bafashwa ba nyina ku ngufu abo barabivuga barazwi ni ugusara gusa bidafite ni nko guhinga ahantu ntacyo uzasarura ahubwo uzaguhinga ku rutare rero niba ashyira agapira hasi twese twemere ibyabaye urumva wabaye ikigwari yumve ko yabaye cyo nyine hanyuma twubakire ejo hazaza heza twese nahacerega amen ya Enjoy Africa TV dusoza ikiganiro cyacu tuvuga ko genocide yakora abatutsi n'urugamba wa FPR inkotanyi yarwanye rwo kuyihagarika byose ari ukuri kw'amateka y'u Rwanda wakoze kuduha umwanya nakoze nama